Komanuka teriwe, komanuka teriwe, komanuka teriwe. Shenge Jesse Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu mawe dusabire abana bawe, dusabire abana bawe. Mariya nyina wa Jambo mutoni w'Imana. Guys, ndabasuhukije, njyewe nitwa Damuru wa hariya i Musanze, mvukana na kakana bita Mutagatifu. Ndabizi yuko nta muntu utakazi, kandi uriya mwana rero bamwita Petit Frere, bakaba bamwita Alegisi. Rero mwamuhaye support, nanjye mwama support kugira ngo nanjye mutazansiga, nanjye nameze neza kabisa. Kuba nawe urabona n'umwana mutoya cyane kandi yateye imbere, kandi nanjye kuririmba ninjye wabimwigishije, kandi urabona turanasa. Nuko ngewe natabashaga kuba nagaragara kuri kamera kuko babaga bamutegeye bamujyanye i Kigali, kandi ngewe nta mikoro mfite yo kuba najya i Kigali, niyo mpamvu yabaga yagiye akansiga. Ariko nawe aho yajyaga yagendaga ansengera avuga ati nanjye nzabashe kuba nanjye nagera kuri kamera kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Nanjye rero nanjye nabashe kuba nagera kuri kamera y'aha ngaha, kuri kamera bita Nyundo TV, akaba ariho naje gukorera ikiganiro, nanjye nje kwerekana impano yanjye. Yego, Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu mawe dusabire abana bawe, dusabire abana bawe. Mariya nyina wa Jambo mutoni w'Imana, Mariya nyina wa Jambo mutoni w'Imana, wowe wadukijije ibyaha byacu. Mariya mubyeyi mutagatifu wa Yezu n'uwacu mawe dusabire abana bawe, dusabire abana bawe. Shenge sinani mateliwe, nani mateliwe, nani mateliwe. Shenge sin koma koma komanuka teriwe, komanuka teriwe, komanuka teriwe. Shenge jesi. Ndabasuhukije kuba mwarateye inkunga Petit Frere akaba yarageze kuri kamera, nanjye akaba yaneye inkunga kandi ari Petit Frere, nanjye nkabasha kuba nagira kuri kamera. Nanjye iyi channel nkoreyeho niyanjye, munkorere subscribe kandi kugira ngo ibintu bijye bikomeza bigenda neza gatanu kuri gatanu.